y'iminsi? Ama ni meza. Ndabona umeze neza, nta kibazo. Nta kibazo pe, ndabona n'akabe katangiye kuza kwambara akenda gake. Nta kundi nyine. Sha, umugabo ni mwiza pe. Mbaga nkukumbuye. Atangiye gusa neza. Ese ko numva utari kunyumva neza? Eh? Mbona umeze nk'utari kumva neza. Nyine mama, hari ikintu ushaka ko tuganira. Maze iminsi naragushatse kuri telefone ukambwira ngo uri bize, ariko ngize amahirwe nyine ngusanga mu rugo. Mba ngomba kubaha umwanya rega ukubaka. Mba ngomba kuguhereza umwanya ukubaka, ibintu by'imiteto byo guhamagara buri kanya iki, mama, oya. Uba ugomba kwicara mu rugo rwawe ugatuza, ugahamagara umugabo wawe mukaganira, mbese ukarya amafaranga neza. Mama, hari ikintu ushaka kukubwira. Ikintu ushaka kumbwira? Mfite ikibazo. Ufite ikibazo? Ufite? Mfite ikibazo. Ikihe kibazo se? Mama, Jado asigaye ankubita. Ngo? Jado asigaye ankubita. Asigaye agukubita? Jado nzi, wa mugabo ushatse ejo bundi? Jado asigaye ankubita. Wa mugabo w'imfura nabonaga, w'imfura, w'umwana mwiza utuje. Ejo bundi yaraje ankubita urushyi uku gutwi, ngiye kwa muganga barambwira ngo uku gutwi ngo kwarapfuye, ngo birasaba miliyoni kugira ngo tugukoreshe. Ubu nsigaye numvisha ku gutwi konyine. Ariko noneho ndumiwe koko, ndawumiwe. None se ayo mafaranga yarabuze? Amamodoka mufite ukuntu angana, n'uriya mugabo ko nzi ko akorera amafaranga menshi mu bucuruzi acuruza, yabuze ayo mafaranga, iyo miliyoni? Yabuze ayo miliyoni yo kukuvuza? Inde? Uriya mugabo wawe. Ese ntabwo wumva? Mama, numvisha kuno gutwi. Kubera iki se wumvisha uko nguko? None se uku nguku yaragukubise, yarakumenye, uku ngo ntabwo numva. None se wari wakoze iki kugira ngo agukubite, akumene amatwi? Kugira ngo akumene amatwi wari wakoze iki? Ngo iki? Si ibibazo ra, noneho aka ni akaga, ndumiwe. Ariko koko wari wakoze iki kugira ngo agukubite, akumene amatwi? Jado se? Yewe, umugabo wawe. Mama, ntabwo ndi Ariko noneho ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki bunzaniye? Ntabwo mbyumva. Umugabo wawe yabuze amafaranga yo kukuvuza? Azaze. Afite amamodoka ya yandi niba ari barabasa ni na za zindi agendamo, oya, ntabwo bibaho. Umva rero nkubwire, mwana wanjye, niko zubakwa. Genda wicare mu rugo, ruriya rugo ntabwo rwabuze amafaranga yo kukuvuza, urumva? Mbwiye ngo iki, Wicare mama? wubahe umugabo wawe. Nawe ndi kumva uri kuvuga wihuta. Ntabwo uri kunyumva? Nyine vuga gake, nawe ndi kumva moto. Urugo rwawe, genda wicare wubahe umugabo wawe. Sibyo? Niko zubakwa. Ndakubwiye ngo shogoshera, ugende usubire mu rugo rwawe, ugende wicare mu rugo rwawe utuze. Umugabo wawe azakuvuza, ntabwo abuze amafaranga. Nubwo yagurisha imodoka imwe yakuvuza n'amafaranga akanasaguka. Mama, ntabwo ndi Biza kumva. guhara gusebya umugabo wawe, ntabwo yabuze ubushobozi bwo kukuvuza. Mama, kandi twarayabuze, na biriya byose nakubwiraga yarakubeshyaga. Wenda wambeshyaga, ariko noneho muko urashinga. Nta modoka agira. Ariko we ngo ntaki? Nta modoka. Ya mazina yose wambwiraga wayakuraga he? Nanjye yarambeshyaga. Washyanowe, yarakubeshyaga. We nta bwenge ugira. Wagiye kubana nawe bwa mbere ujya uza kumumbwira, wanyeretse impeta, yagiye kukwambika impeta utari wagera iwe. Mama yarambeshye. Kandi mba mbona uri igicucu. Inde? Mba mbona uri igicucu, nta soni. Ubwo rero iyo mitwe yawe, subira mu rugo rwawe, wihuta, igenda ujye kubaka urugo, wicare wubahe umugabo wawe, umugabanyeho ubushinzi. Dore uragenda ugatera izi nzara, ubundi izi nzara zafura ipantaro y'umugabo. Genda ujye mu rugo, kujya kubaka urugo, urumva, ntabwo ari ugukina, nta nubwo ari no gushinyika, urumva, ni ukugenda ukubaha umugabo wawe icyakubwira. Umva rero muko, ukimara kumbwira yuko amamodoka, ya mamodoka yose ntayo mufite, kandi niwe wabimbwiye, urumva, genda, gira vuba vuba, ihute, subira mu rugo rwawe, suzongera no kungera iruhande. Ihute, ntazongera no kukubona hano. Ihute, umva, ntuzongere no kungarukira ahangaha, nta soni. Sonia, Sonia. Ah, salama Sonia. Iki? Salama Ni wowe Sonia. se? Yewe, nagize ne. Cyangwa ari ndi kubona? Aho agacupa ndi kunywa. Eh? Ngo iki? Babonye agacupa ndi kunywa. Eh? Sonia, abonye agacupa ndi kunywa. Babonye. Eh? Yewe nanyweye nasinze. Mana ya nose unywa inzoga? Eh, yewe ntabwo ndi umukozi w'Imana njyewe. Ngo iki? Ara, naraguhanuriye mu ry'amafaranga sha. Nariye amafaranga menshi wowe ku bwawe. Mana yanjye. Eh? Wowe? Njye ntabwo ndi umukozi w'Imana yakubeshyaga. Nariye amafaranga menshi ku bwawe sha. Akira ngo usomye sha. Umva, ndeka Akira ngo nigende. usomye sha. Umva, reka nigende. Wowe nta bwenge, nta bwenge. Yego mana. Allo? Allo? Oui, bite? Shema, bite? Sha, ni sawa cyane, mwaretse. Wowe bite se? Sha, nanjye ni sawa. Wampamagaye ni amahoro? Sha, ni amahoro cyane. Ko wari wanyihoreye se? Hari utuntu wari mpugiyemo twari tunyoroheye, ariko ntacyo. Wivugishe, nta kibazo. Sha, nari ngukumbuye. Wowe unkumbura? Cyane. Nkumbura ute? Nkumbura ute uri umugore w'umugabo w'abandi? Oya, ariko nawe uvuga ngo umugore w'abandi. Ah, mbabarira cyane rwose. Umugore w'umugabo wundi ndamwirinda cyane njyewe. Se ntushobora no kuvuga ngo chéri? Ngo iki? Wowe unyita chéri? Oya, wowe ukanyita chéri, nkaguhamagara chéri ukanyitaba, ariko umenye ko wahoze uri umugabo wanjye. Mu ruhe rwego, mu buhe buryo umugore w'umugabo w'abandi mwita chéri wanjye? Shema, ko numva wahindutse? Ariko ubu utatekereza bwo, cyangwa waba uri impumyi we, ntiwanakabakaba. Ufite umugabo, kandi sinshaka kubasenyera njyewe. Ni gute umugabo wayumvise se ko ndi kukwita chéri? Byafatwa he? Byakumvikana gute? Ibyo si uko mbayeho. Yego Mana yanjye. Rwose. Ese Mbabarira. basi. Soni, mbabarira pe, mbabarira. Ese basi Shema, twihanganye ka mwanya tukazahura, ndagushaka nyine. Nzaguha umwanya duhure? Gusabye umwanya ngo tuzahure. Twaganira iki? Twahurira he? Ubundi icyo kintu ushaka kumbwira wakimbwiye kuri telefone. Aya ntabwo ari ngombwa. Okay. Ndagushaka Ushaka ngo ko duhure. duhura, ubipange umumbwire umunsi kabisa. Ndagushaka nyine ngo duhure. Ntabwo uwo munsi tukazahura, nta kibazo, ntabwo numva icyo ushaka kumbwira. Nta kibazo, urakoze cyane. Hanyuma urashaka ko duhura ryari? Urifuza ko duhura ryari? Basi muri iriya weekend. Ah, muri weekend. Weekend buriya byakunda, kuwa gatatu se uraboneka? Yego, ndahari, nta kibazo. Ese kuwa gatatu ntabwo mba nakoze akazi mu rugo, cyangwa se mba nanaruhutse, aho wambwira aho twahurira tukaganira, nta kibazo. Okay, nta kibazo, urakoze kunyitaba.